أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. أما بعد، يكوزو نشي من هوندي بكوري أرس الله سبحانه وتعالى لسبا الله يكو يتاكن من محمد صلى الله عليه وسلم مبام عليك أكنا يهندقزه أمهرون مجيشة ينبا يمرقون بسنجر أنجين دبايو nabayikurikira bazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi umeruka. Saba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe twese yadushira muri abo ngabo, Allahumma amin. Hanyuma y'ibyo garago ba Allah, dukomeje kwiga igitabo Sharhul Qawa'id al-Arba', ibisobanuro by'imisingine cyanditswe na Sheikh Saleh Al-Fawzan Al-Fawzan, ari gusobanura iyo misingine. Ubushize twari turi kurebera hamwe aho Sheikh yavuze ati, tukiri mu musogongero, aho Sheikh yagize ati: فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته، نرمك أمزك من مريا آيه الله يفزتي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هاتو نرمي أما جين نبانو أريتك جرانغو وانغراجر. فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته، نرمك أمزك من يوك الله سبحانه وتعالى يكرميك مغراجر، فاعلم غزا مني أن العبادة كو أكغراجر الله سبحانه وتعالى لا تسمى عبادة، ناقو بشربورا كويتوا وكوغاراجير الله سبحانه وتعالى إلا مع التوحيد. كيرت سبيري كومي نا توحيد كيانغا سبيري كومي نوغوارير الله سبحانه وتعالى وومي بغي مكوموغاراجير. هانيما شيخي أبانزا دوسوبانو ريلا إلي جامبو أو يجيزتي قوله رحمه الله أما قامبو يمغا نديسي الله مجيري موي أو يجيزتي فإذا عرفت ونورا مكومازي كومينيا أن الله كو الله سبحانه وتعالى خلقك لعبادته يكرمي كمغرجرا بسباني نورا مكمني مريرا آية وما خلقت الجن ناتو نرمي مجيني والإنس ندسنا بانو إلا ليعبدون ورسك جرانغو بانغرجر إلي جامترونغو ليعبدون. ابن عباس رضي الله عنه يرفزنغو يفردوني بالعبادة وامريري كغراجيرغو أبارنجنجي نينيبا جيراغوتي وغراجيرا. شيخي أرانجي جريرو أصبانورا إلي جامبو أجين دادواني نيونغو نينج. إجي شاكا بريتيري جامبو ناهو أمغانديسي رحمه الله الله مجرمو يجيزتي فاعلم أن العبادة نومركو منيكو إتاريكو الله يكرمي وزا مني يوكو وكغراجير الله سبحانه وتعالى تانغوجي كورغوان غراجير مانا لا تسمى عبادة هابو جشورا كويتوا إجي كورغوان غراجير مانا إلا مع التوحيد keretse icyo gikorwa kiri kumwe no guharira Allah subhanahu wa ta'ala ubumana bwe. Sheikh arakomeza agira ati: kama anna salata, nuko isala la tusamma salatan, nabwo ishobora kwitwa isala illa ma'a at-tahara, keretse iri kumwe n'isuku. Fa idha dakhala ash-shirku fi al-ibadah, ukubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala iyo kwinjiye mu kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala فسادت وكوكو غراجير الله سبحانه وتعالى قران جيريكا. شيختي كالحدث نهوم غاندا إذا دخل في الطهارة إجي وينجي موسوكو. لرو الطهارة نشرط لصحة الصلاة نكونديسيو كانغاسي نيجي سابغا كجيرانغو إصالة إجيريكوتي ياتيرغوي كجيرانغو إصالة يتكوي إصالة تغنبا كباتكوا جيزيكوتي تكوي سوكويه isuku y'isala. Rero shekhati nkuko isala idashobora kwitwa isala keretse iri kumwe n'iyo suku, iyo rero ibangikanya mana ryinjiye ni nkaho biba bimeze n'umwanda winjiye muri ya suku wisukuye kugira usali, ukeneye kongera gufata iki indi suku. Ibyo bintu birajyanirana, iyo kimwe kivuyeho n'ikindi kiragenda, iyo kije n'ikindi kigira gute kiraboneka. شيخ صالح الفوزان الفوزان حفظه الله يا سجلتي: إذا عرفت أن الله خلقك لعبادته نمرك من يكو الله سبحانه وتعالى كرمي كمغرجرا فإن العبادة وكغرجرا الله سبحانه وتعالى لا تكون صحيحة ناقو بشبرا كبا إمامو يرضاها الله الله سبحانه وتعالى نقبجيشي مري بيبي تونغاني. إذن فإن العبادة نجي كرغوان غرجرا مانا لا تكون صحيحة نابغو جشبورا كوبا جتونغاني يرضاها الله سبحانه وتعالى و الله سبحانه وتعالى نغتيشي مري
إلا إذا توفر فيها شرطان كيرتي تشو جيكور غانغارا جيرمانا كيريمو كونديسيو إبجيري إبسابغا ببيري إذا اختل شرط من الشرطين إيو كونديسيو إمغي إفوية مريزو إبجيري بطالات إيو جيكور غانغارا جيهتا تشيجرا غوتي جيهتا شان جيري كابوري كونديسيو غوان باكوبانيك مريو كوتكو إنجيرا مري إزو كونديسيو turabanza tuvuge igisobanuro abamenyi batanze kuri ibada al ibada ijambo ibada iyo rivuzwe abavuzwe iki ubundi ibada mu rurimi rw'icyarabu ni atadhallulu wal khudu' nukuba wakwisuzuguza ukanitisha bugufi nukwisuzuguza ukanitisha bugufi munsi ya Allah subhanahu wa ta'ala umuntu iyo yitwa al abd umugaragu wa mugenzi we nuko uyu muntu abaciye bugufi kuri uwo muntu umuhagarariye turajyanirana abo bitaga bagaragu no kuvuga ngo iyo umuntu yabaga afite sayid afite sebuja yabaga ari munsi y'amategeko ye iyo ngiyo niyo ibada lugatan mu dini ibada twongeraho ibindi bintu al ibada mu dini ngo ni izina ismun jami'un ni izina rusange Nizina rusange bimana risobanuye ibintu tugiye kuvuga ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu nizina rusange rikubiyemo buri kimwe cyose Allah subhanahu wa ta'ala akunda yuhibbuhu wa yardahu akanakishimira min al aqwali haba mu mvugo wal a'mali ndetse nibikorwa adh-dhahira bigaragara wal batina ndetse nibitagaragara هكذا قال الشيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله وكونكو نيكو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يرفزن العبادة وكوغراجر الله سبحانه وتعالى اسم جامع نجيزنا رسانجي لكل ما يحبه الله ويرضاه تكويتا بريتيمي تشوسي الله سبحانه وتعالى كوندا ويرضاه أكانتي شيميرا من الأقوال هابا منفقو والأعمال نتني بكرغة الظاهرة بغرغرة والباطنة نتني بتغرغرة مرابونكو إي حد تشانغسي إي دفنسيو إيكو بيامي بنبجينش ناغارو كوي سوزوغوزاغوز تراجاني رانا نو كوي تشابوغوفي نعم إيو تريكو غراجير الله سبحانه وتعالى مبجيز عبادة هرمو كوي تشابوغوفي الإنقياد منسي ما تجي كوي ويتك الله سبحانه وتعالى wako Allah niwe waturemye nanone Allah niwe watwemeye kumugaragira nibyo nago bishoboka keretse tubanze no kwicisha bugufi tukumva ko turi abagaragu dusuzuguritse munsi ya Allah subhanahu wa ta'ala muri definition ni izina rikusanyije buri kimwe cyose Allah kunda akanakishimira icyari cyo cyose mukumvira ababyeyi kubanira neza abaturanyi nibindi byagiye biza muri ibyo hanyuma ibyo Allah akunda kanabyishimira bishobora kuba imvugo nko kuba wasaba Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se kuvuga amagambo meza cyangwa se gusingiza uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ukoresheje iki ururimi hanyuma wal a'mal nibikorwa nko kuba wasali cyangwa se kubakira imfubyi nibindi bitandukanye mu bikorwa byiza kubaha ababyeyi wahakaza hanyuma nanone aravuga ati adh-dhahira bigaragara adh-dhahira nuko ibikorwa by'uwisilamu cyangwa se ibikorwa dukora ngaragira mana birimo ibice bibiri bya mbere ni ibijyanye n'uburyo bikorwamo ari byo twabonye bishobora kuba imvugo cyangwa se bikaba ibikorwa dukoresha ingingo zacu ibi bice bibiri nanone bijyanye naho ibikorwa bikorerwa ibikorwa bishobora gukorwa ku mugaragaro cyangwa se bigakorerwa he mu mutima min al a'mali adh-dhahira mu bikorwa bigaragara harimo as-sala harimo as-sawm harimo an-nutqu bi-shahadatayn kuvuga la ilaha illa Allah hadhihi al a'malu adh-dhahira ibi ni bikorwa bigaragara bishobora kuba byavugwa nk'ibyo twavuze cyangwa se bikari bikorwa bikoreshwa ingingo z'umubiri igice cya kabiri ni a'malu al-batina ni bikorwa bitagaragara kal khushu'u nko kwicisha bugufi ugatinya Allah subhanahu wa ta'ala wakadhalika tawakkul
كويرينجرا الله سبحانه وتعالى وكذلك التقوى غوتينيا الله سبحانه وتعالى وكذلك المحبه غوكوندا الله سبحانه وتعالى هذه كلها عبادات القلبيه او الباطنه ibyose ni bikorwa bigira gute bitagaragara nibiramuka bigaragaye ko iki kintu Allah gikunda kandi akishimira gishobora kuza muri ibi bice byose tuvuze anga arasigara ikintu tugomba kumenya ese umuntu niwe ushiraho ibyo Allah akunda kanabyishimira cyangwa Allah niwe ushiraho ibyo akunda kanabyishimira hanyuma twe tukabishyira mu bikorwa iki kintu ni muhimu njidan ni mubimenye yuko جميع العبادات ibikorwa ngaragira mana byose ni tawqifiya Allah subhanahu wa ta'ala ni ubishiraho duhagarara kubyo Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye ni numwa ye duhagarara kubyo Allah yatubwiye ni numwa ye Allah kuko ari we wadutegetse kumugaragira ni nawe watweretse uko tumugaragira abicishije mu gitabo cye cya Quran ndetse no ku ntumwa ze nago twebwe ari twe tureba ngo ndabona iki kintu ari cyiza turamutse tugikoze twaba turi gushimira turi no gushimisha Allah subhanahu wa ta'ala Allah niwe utwerekera uko tumugaragira nabwo ari twe tumwerekera uko tumugaragira walidhalika no kubwiyo mpamvu al aslu fil ashiya'i ala al hadar umwimerere cyangwa se inkomoko y'ibikorwa ngaragira mana nuko tubujijwe kubikora illa ma dalla dalilu alayhi keretse icyo dalil yaje igaragaza ko tugikoresha tugaragira nde tugaragira Allah subhanahu wa ta'ala idhan ibada Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze intumwa ye yaravuze abasahaba baravuze abo ngabo nibo bari hejuru kubera iki kubera ko abasahaba ridwanallahi alayhim batuzaniye ibyo babwiwe n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ibyo basobanukiye ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam niyo mpamvu tuvuga ngo ibyo Allah yavuze ni intumwa ye nk'uko abatubanjirije beza babisobanukiwe kubera ko idini yacu irimo uruhererekane ni ibintu tuvana ku byabanje ntabwo ari ibintu twe duhimba ngo dushyireho ndaza kuba urugero umugabo aramutsaje akavuga ati buri saa cyenda zuzuye ni byiza cyane kujya tuvuga ngo Allahu Akbar inshuro ijana buri saa cyenda zuzuye ese iki kintu ntabwo ari cyiza twese turavuga ko ari ikintu kigize gute cyiza gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala ni ikintu kibisi la ntabwo ari ikintu kibi umuntu araje aravuga ati saa cyenda zuzuye tuzajya tuza dusingize Allah subhanahu wa ta'ala ariko iki kintu azanye ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yigeze akimubwira ko gikorwa gutya cyangwa intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama igire gute ikimubwire bimana we ubwe niwe ukizanye mbese aje kwereka bosi we uburyo akazi gakorwa kandi ariwe wamuzanye mu kazi n'amategeko y'akazi urugero uramutse ugiye kwa bosi wawe yarakubwiye ngo akazi gatangira saa cyenda kakageza saa kumi n'ebyiri wowe ukaza saa moya urumva ibyo bintu atari mukhalafa ni ukunyuranya wakadhalika uramutse ubihinduye ukaza saa sita kugeza saa cyenda ako kazi kakunda la wakadhalika ni nako bimeze dukoresha ubwenge uramutse uje guhera saa dhuri ukageza saa kumi n'ebyiri uri gukora yani guhera saa sita kugeza saa kumi n'ebyiri uri gukora ukaza ukabwira bosi wawe ngo bosi wallahi nakoze aka kazi guhera saa sita kugeza saa cyenda mva saa cyenda ngeza saa kumi n'ebyiri nakoze neza rwose umembere na biriya byabanje arakubaza ati ibyo biri mu masezerano hoya nabigutumye hoya ntacyo nguha yababeshe la idhan ntabwo muri iri dini arimo kuzanamo ibyawe ariko turacyara umuntu kuba ari kwivugira Allah subhanahu wa ta'ala hari ikosa yakoze ari kuvuga Allah ntabwo ari kumutuka ari kumuvuga neza tugomba kumenya ko ibada dukora ni bya bindi Allah yatweretse ni intumwa ye ndetse n'ibishamikiye kuri ibyo ngibyo ariko ntabwo ibishamikiye kuri ibyo ngibyo ari ukugena
igikorwa n'igihe gikorerwamo urugero niba intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaradushishikarije gukora istighfar kenshi gukora istighfar kenshi kumugabo ni byiza nitumubona ari kubikora ariko ikibazo kirihe saa 9 gukora istighfar nago twigeze tubwirwa ngo saa 9 we kora istighfar kenshi na amlaka dhalik lakini kuzuka vuga ngo ni sunna inshuro 70 nako reka mvuge wende inshuro 120 iyo 20 wongeyeho hal waradat bihi sunna sunna yarari naam kwicuza kuri Allah ni byiza ariko kuzuka vuga ngo ibi nakoze ni sunna bikeneye iki bikeneye aho wabikuye niba batubanjije beza niba ubarusha kumvira Allah la nadri tujye tunamenya abantu bakora ibi bintu ya ahiba tugomba kubabaza n'iki kibazo ubu ibikorwa ngaragira mana wowe uri kuzana ibyo byose warabirangije warabirangije ku buryo ugiye kongeraho nibindi twaretse kwigora Allah nago yakongeje iyo saa 9 ugiye kuyiyongeza wiyongeza iswala ya 7 ya 8 idhan ibikorwa ni tawqifiya qala abu umar وبيت ابو عمر يرفزتي بلغني عن سهل بن عبد الله التستري نجزغو نوبيت سهل بن عبد الله التستري انه قال كويفزتي ما احدث احد في العلم شيئا غنامون ويجزي ازورا ikintu akagira ikintu ashiraho mu bumenyi gisha illa suila anhu yawm alqiyama uretse kazakibazwaho yawm alqiyama fa in wafaqa sunna ngo icyo kintu nikiramuka gihuje na sunna salima azabagize gute arokotse wa illa bitari ibyo ngibyo uyu muntu azahura n'ingorane nanone byaje mu mvugo z'abatubandirije na Sa'id ibn al-Musayyib aho yabajijwe umugabo ugiri icyo yongera mu sala niba nibeshe ashobora kuba ari ibn Abbas cyangwa Sa'id ibn al-Musayyib aravuga ngo ayu'adhibuni Allah ala sala ese Allah zamanira kuba ndi gusari urugero ni nko kuba umuntu yaza umugabo yaraje ikiswa ukuntu yagenze yaraje mu musigiti arangije ba'da al-asr ari mu musigiti nta kibazo rwose nagaruka kubera tahiyatul masjid asarira kazingahe raka ebyiri kabara wa salla amaze gusari izo raka ebyiri abona niba ari nk'urwikekwe arangije abaza Sa'id ibn al-Musayyib niba nibeshe aramubaza ati ayu'adhibuni Allah ala sala ese Allah zamanira kuba nasaye iyo ni shubuha hari udutsiko tuyitwaza ngo Allah zamanira kuba se ngo ndi mu musigiti Allah zamanira kuba se nasaye iraka igihumbi qala la yaravuze ati hoya walakin ariko yu'adhibuka Allah ala khilafi sunnah Allah zaguhanira kubwo kunyuranya n'iki na sunna dusobanukirwe ibi bintu ibada hamwe no kuba ari buri kimwe cyose Allah akunda kanakishimira icyo buri kimwe cyose kivugwa nicyo Allah ubwe yatubwiye cyangwa se akakinyuza ku ntumwa ye cyangwa kikaba gifite ibyo kivugirwaho na Allah n'intumwa ye nko kuba intumwa y'Imana twarabwiwe ko yatubwiye ngo twicuze kuri Allah ugafata muri iyi hadith kwicuza kuri Allah ukajya wicuza kuri Allah cyane ibyo nta kibazo ariko kuza ukavuga ngo saa 9 zuzuye nicyo gihe cyo kwicuza kuri Allah ibyo nibyo bita albida ibintu tugomba kubyirinda izindi hujaji tuzana n'ibindi tuzana la idhan tubimenye intumwa y'Imana yaravuze iti kullu bid'ati dalala buri gihimbano cyose n'ubuyobe idhan uriya waje saa 9 asingiza Allah igikorwa yari ari gukora ni cyiza lakin ni dalala kuko ni mwayimana ibihimbano byose yabyise ad-dalala shekhi rero yakomeje agira ati ngo nuramukumenye yuko Allah subhanahu wa ta'ala yakuremeye kumugaragira ahita avuga ati fa innal ibada iki gikorwa ngaragira mana cyakindi twabonye definisiyo yacyo la takunu sahihatan ntago gishobora kuba impamo ngo gitungane kimere neza yarudaha Allah subhanahu wa ta'ala Allah akishimire subhanahu wa ta'ala illa idha tawaffara fiha shartan keretse igihe harimo shartu ebyiri kondisiyo zingahe ebyiri
إذا اختل شرط من الشرطين إيوه أبوزي كوندسي يمغي مريزي بجيري بطلت كيرانجين الشرط الأول كوندسي يمبيري أن تكون خالصة لوجه الله نكوبيتي تينو وجيكوزي أغامبيري الله سبحانه وتعالى أن تكون خالصة لوجه الله نكوبا إتتينو وجيكوزي أجيكوزي كبيرة الله سبحانه وتعالى أشاك أوران قبويتك الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى رفزتي وما أمروا إلا ليعبدوا الله ناتشوباتي جيتك أريتك غرجير الله سبحانه وتعالى مخلصين له الدين ناتشوباتي جيتك أريتك غرجير الله سبحانه وتعالى مخلصين له الدين بمغيرز الدينية حنفاء نانوني كاندي بيمر الله سبحانه وتعالى باكاني بتري الله التي ويقيم الصلاة بقاقر كما سينجش ويؤت الزكاة بقاتانغ نمتورو وذلك الدين القيمة جيونيو ديني إهامني نا الله رفز نانوني نقو ألا لله الدين الخالص الله ريوي مزاري ريتي الديني مماري الديني وينيني ikintu cyose dukora kigomba guharirwa Allah subhanahu wa ta'ala shekhati rero antakuna khalisatan liwajhi Allah kondisiyo ya mbere nuko icyo gikorwa ugiye gukora ugomba kuba wakigambiriye kugikorera Allah subhanahu wa ta'ala laysa fiha shirkun kitarimo ukubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala nibindi fa in khalatha shirk iyo gihuye na shirki kikivangamo nibangikanya mana بطلت كيرانجيريكا مثل الطهارة نيسوكو إذا خالطها حدث إجيجيمو أمغاندا بطلت إيرانجيريكا كذلك لنكو بمزي إذا عبدت الله إيقرجي الله سبحانه وتعالى ثم أشركت به ورنجزا وكمبانجيكا نبيندي بطلت عبادتك عبادة ياوي إلانجيريكا هذا الشرط الأول إني كونديسيو يامبري إنما إيمان صلى الله عليه وسلم يرفزتي إنما الأعمال بالنيات مبجوكري إبكورغوا بجوس إبكورغوا نابغو بجيميرغوا كيانغاسي نابغو بشوبرا كجيريشي إنجيرو تيريتي بشي إنجي كومغامبي إذن بريمونويسي أغنبا كوبا يجيزيكوتي كوبا أفيت إخلاص yakoze iki gikorwa kubera Allah subhanahu wa ta'ala nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an muri surati Zumar aya 65 kugeza kuri 66 yaravuze ati wa laqad uhiya ilayka ngo warahishuriwe wa ila alladhina min qablika ndetse nababandi bakubanjije barahishuriwe Allah aramubwira ati la in ashrakta nuramuka umbangikanyije nibindi Allah ari kubwira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama la yahbatanna amaluka ibikorwa byawe bizangirika wala takunanna min alkhasirin uzabano mu banyagihombo bali laha fa'budhu wa kun min ashakirin ngahubwo ujugaragira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wenyine wa kun min ashakirin ubeno mu bashimira Allah subhanahu wa ta'ala in qila hadha linnabi sallallahu alayhi wa sallam ibi nibibwirwe intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam fa kayfa ana wa ant bimeze gute nge nawe فنحن أولى تكوني تكويبغي بيبانز كريب جونجيب جون نانوني الله سبحانه وتعالى يبغي بابا نباها كنيتي وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وابغو بابا ندي باكو زي بيكورغو بزازة نما الله سبحانه وتعالى كجرقوتي أكبيري تركباريبا باركو زي بيكورغو byinshi murabona iyo umuntu aje kukwerekeraho umuhanga iki amaso uko niko nicyo bisobanuye wakadimna yani amidna tuzabareba babandi bakoze ibyo bikorwa tubahange amaso babe barakoze ibikorwa byinshi cyane bamufasirina baravuze ngo ni nka kwa kundi iyo uri kugenda muri kaburimbo cyangwa se mu muhanda ububona imbere hari iki hari hasa nkaho hari amazi uko wegera ubona ya mazi adahari wakadhalika ushobora kujyana ari kure ubona imbere hari umwijima
uko ugenda wegera ubona hakeye siko bimeze aba nabo niko bizabimeze ngo faja allahu haba amanthura ibikorwa byose tubigira umuyonga tubigira ivumbi ritumuka naga ibikorwa bizigera bigira gute bihabwa agaciro aba ni baba ndi batemeye Allah subhanahu wa ta'ala rero kugira ngo ibada yakirwe nuko bari iki umuntu yagambiriye Allah subhanahu wa ta'ala Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri mu gitabo cye ari gusobanura shurutu salat wa arkanuha wa wajibatuha ageze kuri iyi kondisiyo yo kuba igikorwa cyose tugomba kugikora kubera Allah subhanahu wa ta'ala ari kuvuga muri kondisiyo z'iswala ageze kuri aniya ari gusobanura anga yaravuze ati nkuko twahamije ko nta yindi mana ikwiye gusengwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala ninako tugomba kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala ariwe twereza ibikorwa bye iyo ni kondisiyo ya mbere Sheikh yungutse iki kintu muri hadithi ivuga ngo buniyal islamu ala khams ubuislamu bwubakiye ku bintu bitanu icya mbere shahadata an la ilaha illa Allah nuguhamya yuko nta yindi mana ikwiye gusengwa mukuri uretse Allah subhanahu wa ta'ala nkuko duhamya ko ari ikwiye gusengwa ni na kariyo tugomba guharira iki ibyo bikorwa hari igice cya kabiri cy'iyi nkingi yakomeje avugaho tugiye kubona mu magambo ya Sheikh Sheikh rero aravuga ati iyo niyo kondisiyo ya mbere kuba igikorwa cyose ugiye gukora ugiharira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bal inwa imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo akhwafu ma akhafu alaykum ashirkul asghar icyo mbatinyira cyane kurusha ibindi ko cyabageraho ashirkul asghar nukubangikanya imana guto baravuga bati ukubangikanya imana guto ya nukuhe inwa imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuga iti arriya nugukorera ijisho gukora kugira bakubone nanone intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze kuri shirku al-khafi shirki yihije nubundi niyo shirki al-asghar aravuga ngo icyo mbatinyira ko cyabageraho minad dajjal nkuko mbatinyira ko mwazagerwaho yarababajije abasaba ngo se mwabamuzi icyo ntinya ko cyabageraho minad dajjal kurusha uko mbatinyira ko mwazagerwaho na masihi dajjal baravuze bati Allah ni numwe nibo bakizi ni ikihe muri hadithi harimo ko nakina abaswaba bari bazi gitinyitse giteye ubwoba abantu bakwiye kwirinda no gusaba Allah kakibarinda kurusha masihi dajjal baratangaye bati ni ikihe ya rasul Allah inumwe y'imaniti ashirkul khafi ni shirki yihishe ngo bi an yakuma ar-rajul fayusalli ngo nukuba umugabo yaguruka gasari فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل yarangiza gatakira ya sala ye umuntu uri kumureba mubaga uwari kureba mubagabo umugabo yitera akaza kibomba rikagasali neza agatunganya sala ye kugira ngo runaka agire gute abone yuko ari gusara bas hari irindi shami ry'iyi shiriki ari byo bita asuma kuvuga kugira abantu bakumve gusoma Qur'ani kugira bumve kufite ijwi ryiza وهكذا نبيندي نجيبجو نجيبجو نسأل الله العافية والسلامة نانوني أبا بانو بكورة الرياء بكورة رجيشو إنو نايمان صلى الله عليه وسلم يفوزيكو إبدو تينجرا كوبي ريتي كوبي ركبانو ناقو ببيها غاتيرون وبابونيكو بتومي بكورغو بجابو بجانجيريكا شيركي يابانو يابا مورو يو ينجي مجيكورغو باطوالا كيرانجيريكا دوسابا الله كو يابي توريندا نانوني شيركي نويا ningari sunna ya shiriki nkuru numugenzo wa shiriki nkuru uko ugikora ni kugera ugaca amazi kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala nibindi bikarangira nibangikanya mana rikuru riguyemo Allah aravuga ngo ana aghna shuraka'i ani shirki ni nyukunga haye kurusha ibyo mumbangikanya nabyo faman amila amalan uzakora igikorwa ashiraka fihi ma'i ghairi akambangikanya nibindi muri icyo gikorwa taraktuhu wa shirkahu nzamureka ndetse n'iryo bangikanya mana rye hari abantu bazaza guhembesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala barakoze ibikorwa bingana n'umusozi munini lakin Allah bigire haba amanthura ivumbi ritumuka jaa an abi huraira radiyallahu anhu
yaje kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu au yavuze ngo awwalu man tusa'aru bihi munnar yawm al-qiyamati thalatha ngabantu bazagerwaho numuriro bakashirwa mu muriro yawm al-qiyama ba mbere na abantu batatu aravuga ati ni umugabo Allah subhanahu wa ta'ala yahaye umutungo numugabo Allah subhanahu wa ta'ala yahaye gusoma Qur'an ndetse no kugira ubumenyi numugabo Allah subhanahu wa ta'ala yahaye ukuba yajya kurwana ku rugamba aharanira inzira y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala arangije atubwira ati nkuko biri muri riwaya zitandukanye ngo bazazana buri umwe muri abo ngabo Allah mubwire inema ze kubera ko abantu bazazuka yo mu kiyama bari bagiwe inema Allah zibibutse qala fa arafaha nibaramuka nibarangiza bamenye za nema Allah yagiye bahundagazaho qala fa ma amilta fiha inema wayikoresheje iki uwambere avuga ati ya rabbi yewe mana ntabwo nigeze mbona inzira yo kwitangamo muri uyu mutungo wampaye uretse ko nitanze Allah mubwira ati kadhabta urabesha walakinaka anfakta liyukala annaka jawad waritanze kugira bavuge kuri umunyabuntu wa katqila zak kandi ibyo byaravuzwe narangiza fatwe agenda kurutwa hasi uburanga bwe kugeza ashirwe mu muriro uwa kabiri nawe ni umugabo Allah yahaye kumenya gusoma Qur'an ndetse n'ubumenyi nawe bizagenda gutyo avuga ati ta'allamtul ilma wa 'allamtu nizo ubumenyi ndanabwigisha wa qara'tu fika al-Qur'an nanasoma Qur'an kubera wowe fayuqalu lahu kadhabta bamugire baturabesha walakinaka ta'allamtal ilma liyuqala 'alim wize ubumenyi kugira abaje bavuga ngo uri umumenyi wa qara'tal qur'ana liyuqala qari unasoma Qur'ani kugira bavuge ngo uri umusomyi wa Qur'an wa kad qila dhak kandi ibyo byose byagiye bivugwa bimana icyo waraniye waratibonye Allahu la yadhlimu ahada wallahi Allah namuna huguze uyu muntu Allah azamubwira ati ba bantu bagize gute baragushimye bakuvuga imyato niltama arat wabonye ibyo washakaga ntabwo washakaga ko nzaguhemba arayisa kaza Allah nawe amugenze muri wa mbere uwa gatatu ni umugabo wagiye kurwana ku rugamba bazamubaza bati wakoresheje ikinema naguhaye avuga ati nararwanye mu rugamba mu nzira yawe nyiharanira hatta stushhid kugeza nabarutse ku rugamba Allah mubwira ati kadhabta urabesha ahubwo wagiye kurwana kugira ngo bavuge ngo uri intwari wa kad qila dhak kandi basigaye bavuga ko uri intwari uyu nguyu nawe ashirwe mu muriro murabona ko ibi bikorwa aba bantu byibura barabyize baranabikora fama baru wawundi ujya gushaka ilmu fil bidaya mu ntangiriro atari ukubera Allah subhanahu wa ta'ala fama balu wawundi wirirwa wivuga ko azi wawundi utanga akivuga qawlun ma'rufun aw maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha imvugo nziza cyangwa se kubabarira ni byiza cyane kurusha ituro watanze warangiza ukarenzaho iki ukarenzaho andi magambo ati wari upfuye iyo nakondora nkaguha ibyo kurya n'ibindi nk'ibyo ngibyo abantu bazavuga ngo uri umunyabuntu umeze neza idan tugomba kugira gute kuvura niya zacu tugomba kuvura niya zacu iyi hadith ya Abu Huraira radiyallahu anhu ifite kisa umusaba wari ukuyimwakiraho yavuze hasi avuga uburyo Abu Huraira abazwa iyi mvugo uwamujeho aje kumubaza aravuze ngo tuganirize iby'intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yakuganirije qala la uhadithannakum hadithan sami'tuhu min nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ndabaganiriza imvugo numvishe ku ntumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam turi muri uyu musigiti nge nawe nta n'undi muntu turi kumwe nawe thumma abu hurayra radiyallahu anhu aita azimira arazimira ubwenge buragenda bagira ngo yapfuye
arongera arahaguruka arongera atangira avuga ya magambo arongera arazimira inshuro eshatu kugeza ubwo wari uri aho ngaho ari kumva ari kureba ibyo ngibyo byari biri kuba yaravuze ngo lakadeja ana hadha rajulu bishar uyu mugabo yatuzaniye agahuma munwa abantu aha ngaha bararize kubera iyi hadithi hakaza sha'nul mu'min nikabemera mana bameze bagomba kumva ikintu bakagiha agaciro nk'uko kigafite aba ni abasohaba b'intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam kabone nubwo twakora ibingana gute ntabwo twagera ku rwego rwabo ridwanallahi alayhim fama balu nahnu twe tumeze gute kugira mwumve hima y'iyi hadithi ni uburyo Abu Hurayra kugira ayivuge yabanje guhura n'ingorane kubera uburemere bw'aba bantu birababaje cyane kubona umuntu yabaye imyaka ye yose imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ntazagira ikintu agira gute ahembesha nas'alullah al'afiya wa salama ndasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha ubuzima bwiza ndetse akanaduha kumwumvira no gukora ibikorwa byiza akaturinda ibibi iyo rero ni kondisiyo ya mbere kugira ikhlas wal kalamu alayhi n'amagambo kuri iyi kondisiyo ni menshi cyane bal hari indi hadithi ivuga ko Allah subhanahu wa ta'ala azabwira abantu ngo nimugende kuri babandi mwakoze kugira ngo babahembe cyangwa se babashime nibarangiza bari bo bagira gute babahe ibihembo nge ntacyo muri bumembesheho yauma la yanfa'u malun wala banun uwo ni umunsi imitungo dufite itazagira akamaro ndetse n'urubyaro ni umunsi nta thawabu izaba ikiri gukorerwa abadan ni umunsi ukwicuza kwawe nta kamaro kuzaba gufite niba ari ukujya mu muriro ni ukujya mu muriro ariho bamwe bazavuga ngo iyo nza kwibera iki igitaka iyo nza kwibera igitaka Allah avuga ngo ku anfusakum ahlikum nar nimurokore roho zanyu ndetse n'abantu banyu mu muriro allati waquduha nnasu wal hijara inkwi z'uyu muriro ni abantu ndetse n'iki n'amabuye mubimenye uyu muntu yaranakoze akorera Allah ari gushaka ibyubahiro wallahi ibyubahiro kandi kugira mu byumve neza buri wese muri twa zapfa buri wese muri twe azapfa na muntu uzaba ubuziraherezo nupfa bya bindi wakoraga hano ntabwo uzabyivugisha iki kintu tugomba kugitekerezaho yawumul qiyama mubimenye kugira ngo mbumvishe uburyo yawumul qiyama atari imikino dukorere Allah duharanira rya juru twirinde yawumul qiyama nimusoma bimwe mu bitabo byagiye bivuga ku bijyanye n'abantu bo ku gihe cyo ku munsi w'imperuka abantu bazajya mu muriro Allah azaba ubunini yani azaba tubura mu bunini kugira ngo bashye gahoro gahoro kandi igihe kinini kugeza ubwo hagati y'urutugu n'ijosi hazaba harimo 70 kharifa imyaka irenga 70 ugenda n'ifarasi urugendo rusanzwe imyaka 70 urwo rugendo mumbwire niba aho hangana gutyo ubwo uyu muntu azaba angana ate wallahi tugomba gutinya Allah tugakora kubera Allah twarangiza tugashaka ibihembo by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kadusoreze rero kuri kondisiyo ya mbere saba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gusobanukirwa no gushyira mu bikorwa nkanasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaturokora kuba muri babandi bakorera ijisho akadushyira muri babandi bakora kubera Allah subhanahu wa ta'ala nanone saba Allah subhanahu wa ta'ala ko yazadushyira muri aljanna subhanallahi wa bihamdihi subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.